Twinjire in Rayon. Rayon Sport, twibaza tuti nyuma yo gutangaza Kabange ndetse na Richard Ndayishimiye, what next? Harakurikiraho iki? Richard, mwamenye amafaranga yaguzwe? Yaguzwe miliyoni 15. Baragabana, impande zombi ziragabana. Ubwo uziko nanibeshye mvuga ngo Richard ngo Baragabana. avuye mu cyiciro cya kabiri muri Israel, naho Tel Aviv nabonye ngo ni i Burundi. Tel Aviv y'u Burundi? Ngo i Burundi ngo hari ikipe yitwa Tel Aviv. Yagiye gukora test muri Turukiya, muri Ntabwo Turukiya. jyewe nabonye Tel Aviv nkagira ngo ni icyiciro cya kabiri cyo muri Israel, naho ni icyiciro cya kabiri cy'i Burundi. Yaguzwe miliyoni 15, Muhazi itwara miliyoni 10, atwara 5. Nta nubwo yabahenze. Umuhungu yaribwa ariko, kuko ntabwo tubitindaho, Muhazi yamuguze miliyoni 4 burya. Yari yamuguze miliyoni None 4. Yunus umva ah, we. Yamuguze None miliyoni Muhazi- 4 imyaka 2 ihise imwungukaho. Ikubye kabiri. Nibaje impamvu We yashaka kwigira mu Kubye ikipe kabiri. nkuru. Yaremeye ariko yari yababwiye ati mwaretse tukagabanira hagati, baranga. So yarasinye. Hanyuma Rayon Sport biteganyijwe ko uyu munsi, amakuru mvana mu biro bya Rayon ndani ku rupapuro, biteganyijwe ko Rayon Sport mu izamu barimo gushaka Umunyarwanda. Umukongomani gusinya muri Rayon bikubiye gake. Jackson Runanga. Uwo bita Kadimu Ndiaye, Umunyarwanda, n'undi Munyarwanda bakirimo gushaka. Umukongomani bikubiye gake ku kigero cyo hejuru gusinya muri Rayon. Kabiri ka Rayon, ibi ndi kubabwira niko kuri, kereka nihabamo kubadirika. Ni Fitina Omborenga naramuka adasinyiye Polisi n'umuntu bita Kabange, Serumogo arava ahari, bamubwira bati Hasta la vista. Niba bishoboka reka dutandukane amahoro. Kubera iki? Uretse ko ngo nawe ngo yavuze ati niba Omborengaza Barabisikana. Niba yarabwiye ikipe, niba yarabwiye umuntu uri hafi ye. Ubwo ni umuntu Ubwo yabwiye. nanjye ngomba gushaka ahandi njye gukina ahandi, kuko we arabizi ko Serumogo azicara. arajya muri Oya, Polisi. abantu barakubana inde? Rayon Sport. Barabisikana, byashoboka. Rayon Sport, Omborenga nadasinya muri Polisi, ubwo Serumogo niwe uzajyayo. Serumogo simbizi. Akwa mugani akajya muri Polisi. Rero niba Serumogo urumva yakwemera kuba mu ikipe imwe na Omborenga? Kwicara ngo ntashobora kubyemera. Hanyuma kabiri gatatu ka Rayon ni Bugingo Hakimu na Ganijuru. Ganijuru ni Aho miliyoni ndemeranya 8. na Fideli ijana Ganijuru ku ni ijana. miliyoni 8 ari buhabwe agasinya imyaka 2 muri Aye. Rayon. Nayo. Ayo rwose. N'ubushobozi bwa Rayon rega. Ugomba kureba n'ubushobozi bwa Rayon Sport. Axe ya Rayon Sport, surprise, Sabimana Aimable Sajo arahabwa amasezerano. Usengimana Faustin Vidici, Buregeya Prince barasangamo Nahita nkoma Mitima amashyi. na Aimable. Si. Ayo mfite biratandukanye. Hmm? Ayo mfite biratandukanye. Fidici arahabwa amasezerano. Wowe ayo ufite ni ayahe? Haragurwa abanyamahanga amapoto abiri. Abadefanseri b'abanyamahanga. Amapoto abiri Si bikeneye yewe. y'abanyamahanga. Ntikeneye abadefanseri b'abanyamahanga. Abanyamahanga? Ndakubwira amakuru mfite. Ya ndani Kazungu afite yizewe. aho akura. Nawe ntacyo. Ufite, reka njye nkubwire. Zandani. Reka mbivuge byeruye njye. Ni amapoto abiri. Reka mbivuge byeruye. Rayon Sport ifite abantu babiri bayiyoboye, batatu: ni Fideli, ni Adrien, Nanamenye Patrick. ni Namenye Patrick. Muri abo bantu Rayon Sport Ngabona Muri abo bantu. ngabona Delphi bagatangaza. Wabona abakozi. Abo ni abatangaza. Muri abo Bagatangaza. bantu, ku gapapuro bicaraho, winjiye mu biro byawe ugakata ibumoso ugahita uhinguranya wambukiranya, ku gapapuro n'amaso yanjye n'amatwi yanjye abiri, umwe muri abo twaraye twivuganiye yabimpamirije ni Faustin, ni Buregeya Prince. Umuntu bafiteho dute ni umuntu bita Faustin Usengimana, ariko Buregeya Prince ntibiri burenge uyu munsi cyangwa ejo sidasinye Rayon Sport. Nanjye rero nduyigira inama. Rayon nta mudefanseri w'umunyamahanga n'umwe ishaka. Nanjye nduyigira Ayo inama. makuru ndavana mu buyobozi bwa Rayon. Ubwo buri wese afite aho akura source, birashoboka ko n'Akazungu afite source aho yayikuye, ariko ayo nkura ndani ni nayo mpamvu ngiye kubabwira urutonde rw'abantu bari bwinjire Rayon n'abatari bukomereze muri Rayon. Niyo mpamvu nari babwiye ngo ubwo Kazungu aragenda twungana nawe, afite aho yakura. Ni Aimable bwongererwa amasezerano na Mitima Faustin Usengimana Na Prince. na Prince. Kuwa gatandatu tumaze gukina nivugane na Faustin muri tribune, ureke ibyo kuvuga ngo abayobozi, Faustin yarambwiye ngo mfitanye appointment n'ubuyobozi bwa Rayon. Sinzi ngo ni yarabimbwiye, ariko ndashaka gusubira Turukiya, niyo magambo ya Iraq, sorry, niyo magambo yambwiye. Ariko amakuru nkura mu buyobozi bwa Rayon, muri abo bantu uko ari batatu, nuko Faustin Usengimana na Buregeya Prince wa APR nibo bantu bamaze guhitamo ko bazajoininga abo ngabo. Abo ngabo bababonye, nta munyamahanga waba ukenewe muri axe ya Rayon Sport rwose. Mitima arahari ni titulaire, Aimable ni mukuru, abo badefanseri bababonye iyo rero yaba iryoshye cyane. Ayo mfite yantunguye cyane. Ngo barazana amapoto abiri. Sigiye umuntu wasabiye Faustin amasezerano se? Urabyibuka twavuze ko Faustin ahari akeneye amasezerano. Natunguwe no ko Rayon ishaka abadefanseri babiri bo muri Axe b'abanyamahanga. Bivuga ngo Master na Ngendahimana Eric nta mwanya bafite, niba baza ntabwo bazaba bicara mu bafana. Rayon Sport irashaka umukaseri w'umunyamahanga uzahanganira umwanya na Sefu. Reka dukomeze, ngewe nkomeze amakuru. Kanamugire. Amakuru nkomeze Nta kugira ngo Kazungu nawe tumuhe umwanya hitima. Ariko n'ubundi Ngendahimana se Oya. nta kontara yari Reka ngoye habari. yarasoje. Reka ngoye habari. Bashaka kumwongerera. Hitimana, ngoye habari. Kazungu nawe turahita tumuha umwanya akomeze. Gatandatu yari izakinwaho na Sefu n'umuntu bita Majariwa. Majariwa ngo yabwiye perezida. Majariwa ibyo mbihagazeho. Aravuga ati, "Mpindisha." Majariwa azakinira Rayon, nta wundi munyamahanga Rayon izashaka ko kuri gatandatu. Aya makuru nyahagazeho n'amaguru yanjye abiri. Majariwa ritaye noneho. Ni Majariwa, ni Niyonzima Olivier Sefu, ni Kanamugire Roche. Ariko Eric Nshimiyimana. Oya. Eric Ngendahimana Ngendahimana. ntibasubirwaho. Bazamureka. Ntabwo azakomezanya na Rayon. Master ari muri Rayon. Sisi ya match. Umwana wa Sisi ya equipe. match ari muri Rayon. Ntabwo bamurekura. Ibyo ndabikubwiye. Nusigaranye identité ni Sport. Sefu hagati y'uyu munsi n'ejo atasaini mukataba, kereka nibatagongana, nibagongana. Kambanaro. Ariko amakuru nkesha ubuyobozi bwa Rayon nuko Majariwa agomba gukina gatandatu ya Rayon. Majariwa arahari. Ni umwaka we wa nyuma agomba Majariwa gukina. arahari. Arahari. Arashaka kwigurisha nawe arashaka. Arahari kuko ahantu mbona ko Majariwa hari urahazi nuko Rayon Sport idafite uburenganzira bwo kumwirukana. Rayon Sport niyo mpamvu bemeye kugwa mu kantu kavuga ngo ntacyo bitwaye. Buriya Majariwa Majariwa. ngo yigeze gusaba ko bamurekura, barabwa tuzagusubiza. Nyuma baramubwira bati se ko tubyo gushaka kugenda tuguhereze leta teka da. Kandi ari we wabyisabye. Ari we wabyisabiye mbere. Ati niba mushaka kuyimpa ubwo munyishyura umwaka. Bati eh Bati icyaro ukeneye. Niba hagumye ni mu bafana hejuru. Nanjye nzi ko niba hagumye azakina, icyo nagihagararaho. Mu bafana ntibazamuha lisansi. Ashobora kuba ayifite ariko muri 20 atagaragara. None se ugira ngo abakinnyi bose bajya kuri 20? None se ubwo impamvu yatuma atagaragara ni iyi? Kubera ko baba bazanye se umurusha. Majariwa azi gukina Hitimana. Mu mibare. N'abahari n'abahari. Mu mibare. Reka nikomereze kugira ngo duhe Kazungu umwanya nawe afite amakuru yiwe. Umunani wa Rayon ni Muhire Keve n'umuntu bita Richard. N'abo bantu babiri bashobora kwiyongeraho. Bashobora kwiyongeraho Rafael Osaluwe polisi agasinyishwa umwaka umwe. Biteganyijwe ko bashobora kugirana ibiganiro nawe. Ntabwo biratangira ariko amakuru kuko perezida wa Rayon yari yibereye ku Mumena. Ayo makuru ndayafite nyahagazeho. 7 kwa Rayon irakinwaho na Iraguha Haji n'umunyamahanga ukomeye uvuye mu gihugu gikomeye. Aho ndemera. 11 ya Rayon irakinwa, barazana umunyamahanga umwe n'undi munyarwanda umwe ntaramenya. Umunyarwanda uza gusimbura Arsene n'umunyamahanga uzabanzamo. 10 rya Rayon. None ngiye kukubaza ku 10. Ni umunyamahanga ukomeye. Arahari, aranahenda, arimo guhenda ariko arahari. Ku buryo banexpectinga ko yazajya arwanira umwanya na Muhire Keve mu gihe Rafael yasinya. Ntiyaba ari Paplay. Urumva oya. Mabadiriko. Paplay ko kuna mabadiriko. Paplay nibyo. Paplay nibyo. Yarari ku rutonde. Na n'ubu aracyaruriho. Ariko 10 rero yabonye rirenze Paplay kereka niba apfa amafaranga. Izo habari ndazifite. Icya kabiri nimero 9 wa Rayon azabaca ngo ibiti n'amabuye. Ni umunyamahanga ku buryo bashobora kumwongeraho bare arahari. Urabizi ko bare we atanyeganyezwa ahari. Bare ntacyo. Ayo niyo amakuru yanjye anta mfite. Ubwo Kazungu turamuha mikoro nawe atubwire habari afite. Ni karibu rwose. Iyo kipe yabikomeye bitewe ariko nabo baguze nimero 10 nabo ku mpande babiri. Urwego rwe uko bameze. Uko bameze. Kuko si rimwe si kabiri Rayon yagiye izana abakinnyi Ndabona umuntu bashya. unyandikiye sinzi niba ari ukuri. Ni umwe mu bantu nzi wo muri Rayon ujya umpa amakuru rimwe na rimwe akabayo. Oya uyu mukinnyi umbwiye reka ndeke kumuvuga bititwa ko umuntu ari kumushakira isoko. Umunyarwanda uri aho ngaho. Amuvuga ariko da. Oya ni umunyarwanda uri aho ngaho bititwa ko abantu bari kumushakira isoko ariko ikintu umubwiye cyo. Rayon ni gusinyisha uwo nimero 10. Hitimana. Uwo munyamahanga ari mu Rwanda. Oya ni umunyamahanga ari hanze. Ni titulaire wa equipe nationale. Nimero 10. Nimero 10 akina ku 10 arazwi. Amafaranga yo guha Azizi Ki Aho niho harimo icyo bita inikawuda venenum ese senti ziriwa. Akanyenyeri Sport iragafite. Akanyenyeri. Niyo mpamvu Kazungu tubwire nawe. Antene ni Habari ufite. Nta bare mfite zirenze izo navuze. Zirenze z'amapoto abiri nta zindi ufite. Nta zindi nizo nizuko Rayon Sport itazakoresha umurundi umukinnyi w'umurundi umukaseri Majari wenyine. Jariwa. Nizuko byahindutse Rayon Sport igiye kuzana abadefanseri babiri abakaseri bakina mu mutima defense 4 na 5 barwanira umwanya na Mitima na Nsabimana Aimable kuko ngo Rayon izaba ifite abadefanseri bane. Ababanzamo ni bande? Faustin ngo aravugwaho imvune niba ari byo koko. Oya yaje yaravunitse. Ngo afite ikibazo cy'imvune ariko yaje ari kwivuza ariko. Oya bikomeye. None kwari kwivuza ariko yarakize. Si kizanta? Yarakize Faustin. Vidic yarakize. Kuko amaze igihe mu Rwanda abantu babyibuke. Yaje yaravunitse yari. Vidic ameze aza neza kwivuza. Nabwo namenye ko gahunda yo gusinyisha Omborenga igihari. Kuko Kabanga asinya twamenye ko twabona ko Omborenga byarangiye. Ariko gahunda irahari yo kumusinyisha nabo. Hanyuma Serumogo Serumogo niba azahaguma nyine bakagumana simbizi ariko ibyo Omborenga bagatunga ba nimero 2 3 se byashoboka. Ibyo muri APR ko ishobora kuba ifite batatu. Ibyo nabyo ntibibaho. Ubu watunga Omborenga mu ikipe imwe na Serumogo ubahemba iki se? Rayon tuzi ko mu byukora byose igomba no kurwana na payroll. Ubu watunga Omborenga uhembwa amafaranga atari munsi ya miliyoni, ugatunga Serumogo peut-être uhembwa 800 simbizi. Ugatunga na Kabanga wasinyije ejo bundi. Ariko twabaraga nzotanga nzakina mu mutima. Nabizi ko Omborenga nasinya Rayon. Ega ariko Serumogo agomba kugenda n'itegeko. Bazabisekana. Omborenga yarategerejwe kuza gusinya muri Rayon. Twabisobanuye. Ariko Omborenga yitabye polisi ubwo Omborenga ni uri buhitemo. Reka tuvuge ko Rayon Sport iri ku isoko iri kurambagiza abadefanseri babiri b'abanyamahanga bakina muri Axe. Abo badefanseri baba ari abiki. Ikeneye abataka b'abanyamahanga ahubwo. Rayon ifite Mitima umukinnyi w'ikipe y'igihugu na Aimable. Rayon nyine ikeneye kuzana abandi b'abanyamahanga babiri. Ibabonye babarusha ntacyo byaba bitwaye. Kuko abo turabavuga ariko Rayon Sport yabuze igikombe. Abo yabona barusha abo ngabo. Seze ebyiri Mitima yari. Abo yabona barusha abo. Rayon ifite ubushobozi bwo kubahemba Mitima. Kubahemba turebe na. Rayon ifite ubushobozi bwo kubahemba. Irabufite. None se yabashaka itabahemba. Aramutse aje yakabaye ari umwe pe. Ubu twarusha ko na APR itagura abadefanseri babiri b'abanyamahanga. Ubu twarusha Rayon Sport. Hari n'igihe twavuga ngo ntiyabarenza bitewe n'umubare w'abanyamahanga bakina. Ariko hari n'igihe cy'uko rimwe na rimwe twumva ngo ntiwarenza babiri nabyo bikaba nk'ihame kandi nta n'igisubizo cyabyo. Ariko niba Simba itungaye Nonga w'umuzayirwa igatungana Shemaroni w'umunyakameroni uwo si wabo ko bafite amakosa ariko Simba si Rayon nibwo rugero nyine kuko ariko ushobora kubura ubwo bushobozi ariko byiburi nicyo gitekerezo ugifite uvuga uti ubushobozi nawe ariko ngize amahirwe nagira abadefanseri barusha abenegihugu. Shemaroni hari nkurusha abenegihugu ba Tanzania na Inonga hari nkurusha abenegihugu. Ni ukuvuga ngo uretse ubushobozi ubabonye barusha abenegihugu bawe byaba ari byiza kurusha. Icyo cyo twanditsemo ikintu kimwe kivuga ngo wagira umukaseri wagira umwe. Uzi icyo nagwamereza Hitima? Mbihagaze n'amaguru yanjye abiri ntabwo rizasinyisha abadefanseri b'abanyamahanga bo muri Axe. Ibi mvuze abantu muzabinsubirisha kuri message. Nanjye byantungura. Icya kabiri b'abanyamahanga uretse n'icyo tuvuge ko Mitima afite kontra na Rayon nta mudefanseri yabona urenze Aimable na Mitima ifite ubushobozi bwo guhemba ntibishoboka. Ntibishoboka. Nzi ko uriya mugabo bita Fidel atajya yipasa muremure. Icyo nicyo muziho. Umudefanseri urenze Aimable na Mitima ntabwo yajya hasi 3000 cyangwa 4 bya salary buri kwezi. Ari uw'igihumbi yaba ari umuntu usanzwe. Yaba ari munsi ya Aimable na Mitima. Yaba ari umuntu usanzwe cyane. Nushaka kuvuge n'uw'icyatanu yaba ari munsi yabo. Bivuze ngo simbona Rayon ibikora n'amakuru mfite. Icya kabiri mukabona Majari wagarutse mu kibuga Hitimana aravuze ngo aje gukina ubwo azaba ari titireri. Gukina byarabizi gukina ibyo byo n'urucabana. Majari wa gukina byarabizi n'urucabana ukabona Majari warakubanutse umenye ngo azakina. Uwo nimero 10 Rayon Sport irimo gushaka nubona arasinye. Ariko watuvunguriyeho ata. Uwo muntu ntabaho. Watuvunguriyeho. Ava mu kihe gihugu niba ari amakuru ufite. Ndacyarimo mpiga ni titirere wa equipe nationale. Ntabwo asimbura. Ni mu burengerazuba bwa Afurika, ni muri aka karere. Ni imikino yakinwe ejo bundi mu majyepfo y'u Rwanda. Iyi mikino yakinwe ejo bundi ya qualification. Iyi mikino yatsinzemo. Anta umureye abakeneye kumubonja. Reka ejo tubonje abari ejo turabaha. Ejo turabwire. Nimero 7 wa Rayon. Akubutse kure kuva muri aka ntabwo ari uwo muri aka karere. Ariko 10 no muri kano karere. Ntabwo ari uwo muri kano karere nawe. Begane. Ya kipe yita Imana Claudera. Ko numva urimo Shampiyona ko igiye kuba umuriro mw'abantu. Ahubwo ikijyanye n'umutoza se biganira. Ikijyanye n'umutoza, abatoza baradepoje ariko riracyarimo kuyungurura. Iri mu madosiye yabo ireba. Iracyarimo ku Mutombora amenye ko arimo. Namenye ko Mutomboro w'Uburundi arimo. Mutomboro w'Uburundi arimo, ariko namenye ko Na harimo ba undi Jimmy Ndayizeye. Namenye ko harimo undi mutoza ukomeye cyane urenze abo ngabo. Kazungu Robertinho arimo. Atari Robertinho se? Oya, ntabwo ari Robertinho. Wana ngo niba yanatoje n'ikipe y'igihugu ahari. Ariko banareba n'abatoza bamenyereye in Africa. Kuko Wanjye nta by'umuzungu nakongera kuzana. Nta muzungu rero, urumva umuzungu nuzana umuzungu, uzana umuzungu uhenze mwiza urenze. Ariko nushaka kuzana bano bazungu bari aho ngaho bo hagati aho ngaho, ngo yigeze gutwara shampiyona aha, ngo yigeze kunyura aha n'aha, uwo nta kintu yakumarira. Vomeye ko wafata umwirabura uzi umenyereye umupira wo munsi y'ubutayu bwa Sahara, buriya niwe wabera rero, kuko rero yihembera za 5. Uzi ko uyu muntu ushinzwe video wa APR ahembwa 6? Bamwita Dragani. Uyu yashinzwe video ari muri 6. Dragani Kolam. Assistant wa coach wa APR Hitima ari muri za 10 na bingahe gutyo, 17 hafi 18. Staff ya APR Rayon arishobora. Sport rero yifatira umutoza wa 5 kuko niyo mikoro ifite, ntawayirenganya. Ntabwo rero wajya wabona umuzungu w'ayo mafaranga muzima. Fata umwirabura umenyera umupira wo munsi y'ubutayu bwa Sahara, aze akotana ahangane. Gusa rero ipfa kuba iri bujye ku isoko ikareba ziriya rinye ziriya donc biriya 7, 10, 11, 9 baremereye. Iriya niyo kipe. Iyo Kandi niyo. muri abo bakinnyi agomba kuba harimo umusitari w'umunyamahanga utsinda ibitego, kuko Uwo musitari we nibamubona barabaciye impaka. Rayon ntabwo izwi idafite umukinnyi uca ibiti n'amabuye. Irabiciye impaka pe. Ubundi Rayon igomba kugira brand, umukinnyi uzana abafana kuri stade utsinda, kandi niba adatsinze akasisitinga. Akuru ya Ruvumbu yabigenzaga. Rayon Sport niko yamye rega. Niko yahoze nyine. Ifite umuntu. Nubona arasinye. Nubona arasinye ashaka kuzaba ari we nimero 10 wa mbere hano. Bizaterwa n'uwo nyamukandagira izazana. Ariko abo polisi ifite za Kiyovu, za Mukura, za ki, nta hantu bihuriye n'uwo muntu. Gahunda n'ejo nibwo Kuko uwo uzamutubwira. muntu afite amafrape, uwo muntu ashyira file, uwo muntu arihuta, uwo muntu afite imbaraga, arakina muri national agatsinda. Ki donc reka agose ko yita Imana ajya mu mena amaba. Reka tuzabonjeje wowe byihorere. Ariko se uri mu biki? Tuzabonjeje. Wowe uri Ntuzatinya iki? Uyu munsi Ndacyarimo ntohoza ibye neza kugira ngo bitabadirika. Ariko barimo kumurwanira n'amakipe. APR iramuzi se? Barimo kurwana n'amakipe. Kuko ihuye na APR, APR ntabwo imuzi. APR yahita ihutaza. Oya, ahubwo hari andi makipe nayo akomeye bari kumurwanira, ariko nawe akaba ashaka Murera. Niko kantu namenye karimo. Umukinnyi w'ikipe y'igihugu utari muri kano karere. Utari muri aka karere uzemera kuza mu ikipe itazasohoka. Ushaka noneho Rayon Ese Sport. nuza niyo yasinye muri polisi. Ende. Yakubu Isai avuye muri Stade Marie de Bamako. Ntiyasinye Tim Magande avuyeyo. Ngo Yari ari mu ngo matsinda. naze gukina. Ntiyavuyeyo. Polisi ariko izasohoka. Polisi izasohoka. Ese byo nkubwire. Abareyo batuze bashyira umutima mu gitereko kimwe n'abafana ba Nyamukandagira. Dushobora kuba tugiye kubona amakipe abiri aremereye muri shampiyona atanga shampiyona iremereye. Cyo nakubwira ko Rayon hari ukuntu nyine perezida wayo agenda akora ibintu buhoro buhoro nko kubaka ikipe. Rega buriya Rayon Sport zishize. Ni nayo mpamvu natwe Rayon Sport- tubigira inama rero irazana umudefansi wo gukora iki. Rayon Sport Rero irwaye muri defense. Rayon Sport yaseze ishize Fidel yari yayubatse. Nuko yaje kugira ibibazo wenda abakinnyi bakagenda hagati Bagenda muri saison. Abakinnyi bane babanza. Niba yarafashe 7 ije muri Serumogo. Rayon ifite umubiri nk'uwa Ojera, ariko ikarusha Ojera icyo bita tekinike ku kirenge. Gusa ikaba ihenze. Ariko Kose Rayon Sport yabona. iyo 7 iraremereye. Iraremereye pe. Abanta. Si mambo ya Asek Skoro. Asek Mimotsi. Skoro mena icyo bita ubwatsi. Ubundi namenye na Fideli baca impaka. Kwanza hari transfer za leta uzatangariza mu Nzove. Kenzi manager twaravuganye. Mwaravuganye? Tugomba kujya Tuzakujya tukakuhakorera ikiganiro nanone nka kwa kundi. Izo ngizo ahubwo ubwo mushaka kuzitangaza. Tugomba Izo kuzajya transfer. kuzitangariza mu Nzove. Ko nanjye ndava mu kiganiro hano nonaha. Mpita nirukanka njya ku biro bya Rayon njye kureba ese Ni iki kibaye? Kuko hari umuntu umbwira arambwira ngo Ibiganiro. Hari umuntu umbwira Ngo ni iki kibaye? Hari umuntu umbwira arambwira ngo Hari kibaye i Kigali. Hari umuntu umbwira ngo hari indege hari itike ya kaswe. Ngo ni iki kibaye i Hari umuntu Kigali? unyandikira arambwira ngo hari itike ya kaswe. Reka da. Ndacyarimo gutoza entre y'uwo nimero 7 cyangwa nimero 10. Ku buryo yaba hageze, ku buryo yaba hasesekaye. Ku buryo haba harimo akantu. Ubwo rero bivuze ngo ikinshimishije ni ikihe? Shimishijwe nuko dushobora kubona amakipe byibura biraremereye umwaka utaha. Kandi na Polisi barakubwira bati turacyari ku isoko. Nibagiwe Polisi natata, ahubwo shampiyona izaba ari umuriro. Buriya Polisi sinayikuramo, buriya Polisi sinayikuramo. Umwe mu bafande yambwiye ati na bado tukingali tunatafuta bengine wachezaji. Tubonye atatu. Buriya indi kipe nashaka ko ikomera nuko byambabaje ni Kiyovu. Buriya nashaka ko Kiyovu nayo Ikomezwe ikomera. nande? Cyangwa mugari yakomezwa na Icyo David. nashakaga ko ikomera. Kipe irimo imyenda. Aho nyine mbona hari igihe aritwe tuba tumeze nk'abazifitiye impuhwe. Ah, tuba dushinya. Bene zo Twe tureberera umupira. bameze nk'aho bitabareba. Kiyovu yishimye, Abayovu bishimye, ni benshi hitima. Kazungu yatwibukije ambiance yabaga bafite mu Biryogo, batsinze APR, batsinze byaba Rayon. ari sawa cyane hitima. Bavuga bati igikombe turagitwara. Nagira inama perezida wawe mushya ko yegura niba udashobora gukora ibyo abantu biteze cyangwa bamenyereye. Juvenal yabamenyereje, none se ubwo uri wayobora Kiyovu gute? Uri kure kugeza uyu munsi, ntabwo uratanga miliyoni 50 zo kwishyura FIFA. None se Kiyovu uzayobora gute? Naba nuko utarahura na attaque y'abafana ba Kiyovu Sport bafite uburakari, wakwegura hakiri kare. Sinzi n'uwambwiye ngo bamwijeje yuko ngo ikipe ngo izabona amafaranga. Cyangwa yazashatse. Ngo nibyo bintu bamubeshye ngo ajya kwiyamamaza. Ikipe ngo izagira gute? Ngo izahabwa amafaranga. Izabona amafaranga, ngo hari aho izakura amafaranga. Arenze ariya y'umujyi wa Kigali se? Eh. Oya Ariko se ahantu amafaranga ajya mu makipe aturuka ntituhazi? Ubwo ayo mafaranga azaba aturutse mu ijuru ajya muri Kiyovu? Nk'umuntu uba muri Canada rero, niba adakurikirana, niba Anca. sinzi. Niyo kishe n'amakipe yacu. Amafaranga aba mu makipe aho aturuka ntituhazi. Ayo mafaranga y'amavejuru azagera muri Kiyovu yatumye David Nkurunziza azaba yoherejwe nande? Nande? Mugira inama. Ikintu kibabaje, namubwira ngo egura hakiri kare. uzi ko ubwo yaje nta na Weguriye project. muri Canada. Agashya rero ni uko umweguje ataranatangira akazi. Cyane, ni nabyo byiza, ariko ataraseba kurusha, Kuko kubera ko iyi kipe izamuteza ibibazo Kazungu, kandi arengana. uranyemeje rwose. Inama umugiriye. Yeguriye muri Canada. Cyane, hakiri kare shampiyona Ibaruwa ayandikire. Noneho bo biyeranje bishakemo uyiyobora Ubwo byaje agateganyo. Ubwo Karangwa ahita akaba. Ariko kuvuga ngo amaso bayahanze David utari bukemure ibibazo, nabona uko wakwegura kavuga uti mushaka undi. Ariko abantu uzi ko shampiyona ejo bundi ku Kazungu tugiye kujya mu kwa karindwi, n'abasigaye ukwezi kumwe. None se tugiye kugera mu kwa karindwi, ikipe abakinnyi bamwe baragiye.